city. At home, man. Yes. No, Bujira Matsi. Sandra. Kugura kugitoki cyose nibigishobotse. Mese ubundi ma. Kambere wajya kugura igitoki cyose none ukabusiga kugura ku mifungo. None no birabitoki umwanda biba bifite. Ibi hasi. None wo dusigaye tugura ibitoki, ibijumba, ibintu tutariye papa hari. Cyagenze gute? Umva mbabwire. Bana banje. Kesi. Bana banje. Nagiye mu mbabara mukagira ubwenge murabona urugo n'igihe urimo genyine namwe iso nta ugihari ngo none ngo turajya kugura ngo kugitoki ngo ntitukigura igitoki cyose ngo ntitukigura ibijumba umufuka bana ba mugomba kumenya ubwenge reka mbabwire mama nge nzakora ibindi nzakora imirimo hano mu rugo nzakora n'ibindi byose mushaka ariko nge nago ntajya kugura ibirayi hariya uzajya ushaka undi utuma cyangwa utuma umunyonzi ariko nge nago nshobora kujyayo kesi karame wumvishe ibyo mukuru wawe avuze ntabwo ushobora nawe kujya ku isoko ngo ujye guhaha icyo gitoki ukizane duteke nzajyayo undi se ko nta kandi kazi ushoboye ujye ujya guhaha nzajyayo ariko nge ntabwo ntabwo nzagenda abantu bose bambone nzanihisha kuko ntabwo nazana ubwo ushatse kuvuga ko uzajya ujyana baga ku isoko ukagenda uhetse nk'ugiye mu kazi mwana wa uzabikora uko ubishaka cyumva uzajya ugenda ukampahira ukazana ngo abateke si byo kandi bagukunda gitomoshi wahuye na sheri wawe ufite akaranga ngaho mama reka njye ku kazi indi mirimo ndayikora sheri reka njye njye gusaba akazi amahirwe masa mwana wawe nzabakirwa rero nawe badahari uzakora akazi ko mu rugo nta kugira aha yewe nzabambarirwa da abana b'iki gihe abakobwa nakumva ewe kera mama yaraduhamagaraga yaguhamagara ukagenda wiruka ukagenda unapfukamye ye ukagenda ukamukura ku murima arimo aha gutuma ukagenda wirukanka umeze nk'ukurikiye imana
ariko abana b'iki gihura babwira ati bisimbi shaka ibisimbi kora reka data noneho karako ngo ni kesi ewe kazatugeza kure niba ari amaraso yanjye niba atari amaraso yanjye cyangwa mbaretse buraya kurikije nde kwa ba sekuru cyangwa kwa ba nyirakurura umuntu ajya guhaha ibyo guteka agira mu gifu cyiwe akigisha niko ambamba wari uhagaze aho mama njyari kuvuga mandashe ku mafaranga ngiye guhaha genda hari hejuru ku kabati ku gitabo cy'indirimbo yashyikira utore ibihumbi bibiri kumva hano ubwo bugura imbere ugenda ushake umwenda ugupfuka amaguru wambara ugende ubwo buhene urasimba ukeneye ambara umwenda ugukwiye utagaragaza amaguru asema urabona hari ikibazo itwaye genda hejuru ugenda utore intuze ubwo ayo maguru yawe ugende Muraho. Muraho neza. Kwiyakira byaranze. Mbese imibereho yarahindutse tumerewe nabi nubwo tujya tukaryama ariko nyine mu isi niko bigenda bibaho nubwo rero mubonye gusa abona yose agira nkagira nk'umwana wa narinzi n'urugo narinzi yego gito nifite aho ngiye ariko burana dedera na ntungwe kuba ari uko bimeze sha nuko byatugendekeye rwose twahuye n'uruva gusenya wenda usibye uwiteka wenyine wo mu ijuru ushobora kugira isa dukorera naho ibindi byose nipfa busa rero mwihangane mugerageze murebe uburyo ki nakwiyeranja mwana wa urasinkuguye oya nta kibazo si ubu kuko nabikubyiriraga iki nta kibazo nuko ubu ufite katike iyi nta kibazo urakuze mwana wa witeka kongerera gukubirisha reka muherekeze yego bivuze mujya ntisohoka imbere ho gakeya kesi ibyo nagutumye bihe wambambare ngwino hano ngwino ngira icyo nkwereka ngwino ngwino usobanurira ibyo nagutumye aho wabishyize